Kiliziya isoko ivubura umunezero Imana yacishijemo ingabire zayo. Imana niyo buhungiro n'imbaraga zacu, niyo muvunyi utigera abura mu gihe cy'amage, nicyo gituma tutagira ubwoba naho isi yabirinduka. Ariko hari uruzi rwagabye amashami agahimbaza umurwa w'Imana n'ingoro y'umusumba byose irusha izindi ubutagatifu. Uhoraho umugaba w'ingabo ari kumwe natwe, Imana ya Yakobo itubereye ubuhungiro bucinyiye. Nimuze mwirebere ibyo Uhoraho yakoze, ahagarika intambara kugeza ku mpera z'isi. Muze natwe twirebere ibyo Uhoraho yakoze, we waduhaye ubuzima kandi agatuza ingoro ye mu buzima bwacu bwa buri munsi, uko iminsi igenda ishira, kugira ngo turonke inema ziyiturukaho. Bityo rero urwo ruhererekane rw'ububasha yagaragarije muri Kristo Yezu arushira muri Kiliziya ye, maze uko bwije n'uko bukeye kugira ngo idukangurire kwegukira Uhoraho Imana yacu muri Kristo Yezu watsinze urupfu akazuka mu bapfuye, Imana nzima mu buzima bwacu bwa buri munsi. Pawulo rero intumwa nibivuga ngo muri ingoro z'Imana, avuga ati ubwo se nimuzi ko muri ingoro y'Imana kandi ko Roho w'Imana abatuyemo. Kuri iki cyumweru Roho wa Nyagasani arongera kutwereka ububasha bw'uko ahari igihe kigera byose bigahinduka bishya. Kugira ngo dutuze Yezu mu buzima bwacu, nuko tuba dufite Roho Mutagatifu udutuyemo. Ivanjiri y'uyu munsi yongera kutwereka Nyagasani Yezu Kristu asohora ibintu mu ngoro y'Uhoraho, mu ngoro ya Se, mu ngoro y'ububasha, mu mitima yacu. Iyi ngoro yari yubatse agasohora abacuruzi bayicuruzagamo. Iyo ngoro ni iyihe? Ingoro Nyagasani ashima ni imitima yacu, ni imitima yamenetse, ni imitima yegukiye Uhoraho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Iyo mitima rero niyo Kiliziya, nibwo bubasha nyine, niyo ngoro y'Imana, nibwo bubasha, nibwo bushyinguro bw'ubuzima bwa Data Uhoraho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Iyo mitima rero yacu, iyo mitima yacu ishaka kwegukira Nyagasani, niyo Kristu Yezu yaje kugira ngo ayisukure. Ibyo asohora mu by'abacuruzi, nk'uko bigaragara mu ino vanjiri uyu munsi, ngo habamo abantu bahaguriraga imasa n'intama n'inuma, abicaye bavunja, nuko aboha imigozi mo ikiboko bakubitisha, bose abasuka hanze y'ingoro, yirukanamo n'intama n'ibimasa, anyanyagiza n'ibiceri bavunjaga, ahirika ameza byose. Nyagasani kubera ko muri twebwe ubwacu mu mitima yacu twinjiriwe n'ikibi, tugiha intebe, tumera nk'amatungo, tumera nk'inyamaswa, imitima yacu yuzuye ikibi. Ariko Nyagasani ntadutererana, nabwira ngo nje gusukura iyo ngoro. Arayisukuza ikirere, ni rwa rupfu n'izuka bye, nk'uko yavuze ngo nayishenya nkayubaka mu minsi itatu. Mu minsi itatu Yezu yamaze mu mva, mu minsi itatu y'ububasha bwa Data, bwa Mwana n'ubwa Roho Mutagatifu, mu minsi itatu igaragaza ubudatandukana n'ubushyira hamwe ko Imana ari imwe, yigaragarije mu butatu ubutagatifu. Nyagasani kutwereka ko iryo zuka rye, uwo muriro usukura we ari wo aje kudusukuza, kugira ngo asukure ingoro y'Imana ituye muri twe, mu mitima yacu,
mu buzima bwacu, mu mikorere yacu, kugira ngo imitima yacu yegukire Imana, ivanywemo icyo kibi, ubwo bucuruzi burimo, ubwo bushobozi bwose burimo, dusanga twaribagiwe Imana, tukimika ibindi byose mu mitima yacu, ariko Imana ikabura ubuhumekero. dore ko nawe abigaragaza aho atahiritse inuma cyangwa ngo azihirike hanze, yarazifunguriye. Muri twe harimo roho wa Nyagasani Imana yaturemanye kugira ngo akore ushaka kw'Imana mu buzima bwacu. Twe twaramufungiranye muri twebwe, turamufunga, dufungisha ububasha bw'Imana buri muri twebwe, tubufungisha ikibi. Ubu rero Yesu Kristo niwe uje kugira ngo yongere afungure byose abyigizeyo, bwa bubasha bwa roho Nyagasani budutuyemo twapfukiranye bwongere noho buguruke, kugira ngo mufungurire izo numa ziguruke. Ubwo bubasha bw'Imana butembere muri twe, turekure we akuri gushaka kwe, maze izo numa uko zagurukaga ni nako Roho Mutagatifu aba gutembera mu mitima yacu, kugira ngo ayisukure koko ayihindure ingoro ikwiriye Uhoraho Imana yacu. Twegukire Nyagasani rero muri ubu buzima, tumwegurire byose, kugira ngo Kristo watsinze, Kristo wazutse, Kristo mizero, umusaraba we mutagatifu rwose uhagarare mu mitima yacu, kugira ngo intsinzi y'Uhoraho itahe ibyacu byose n'abacu bose. Tuvuga ko Kiliziya ni imwe, ariko kandi dushobora kuba turi muri Kiliziya tutari Kiliziya. Twumve neza, dushobora kuba turi mu ngoro ariko tutari ingoro. Kuba rero muri Kiliziya ntabwo nuko twese twahamagariwe nyine ku rwego twaremwe n'Imana, yo tukumva ibijyanye n'ububasha bw'Imana, ariko kuba Kiliziya ni ukuba ubuturo bw'Imana, nuko tuba kuba aho Imana ikwiriye gutura, Imana igatura muri twe, ariko turajyana n'abanyabyaha. Nyagasani abidushoboze.